Amazina yanjye ni Bamurange Joy, ndi umupfakazi w'abana batanu, mfite abuzukuru 13, nagira ubuntu no kwakira agakiza nkuze, ibyo byose ndabishimira Imana. Ubundi batangira bakundanye, ariko iyo bageranye mu ngo bataramenyana ingeso, ukajya kubona ukabona ingeso itangiye guhinduka. Byaba byiza rero niba mugeranye mu ngo, umwe akamenya ingeso z'undi, n'undi akamenya ingeso z'undi, urwo rugo iyo umuntu amaze kumenya yuko uriya amaze kumenya icyo akunda n'undi n'icyo akunda, ubwo byabafasha urwo rugo rukubaka, kugira ngo n'abo bana babyaye bakazagira uburere bwiza, kugira ngo babana bazasange rwa rugo rutameze neza, amahane ari mu rugo, bareba ababyeyi bari gutongana, bareba ababyeyi babo bari kurwana, ntabwo abo bana bazagira uburere bwiza. Igikuru cya byose turi gushima, turashaka ko abana bariya bana mubyara bazagira uburere bwiza kandi uburere bukunda Imana. Ubundi rero icyo natangiye kuvugaho, umuntu abakwiye koko kumenya ingeso za mugenzi we, kandi ntibakunda ibintu cyane. Niba usanze umugabo ari umukene, mufate nk'uko ameze, umukunde uko ari. Niba umugore nawe ari uko, nawe mufate nk'uko ari. Mureke gukunda ibintu cyane. Ibingibi nibyo bimaze igihugu cyacu. Gukunda ibintu cyane ugashaka kugira ngo ube nka mugenzi wawe nk'uko atari. Ukavuga uti jyewe ndashaka kuba nka kanaka. Ugashaka guca inyuma umugabo wawe ngo ndashaka kwambara nka kanaka. Ugashaka guca inyuma umugabo wawe ngo ndashaka kumera nka kanaka. Ibyo ngubu ntabwo ari byiza. Byaba byiza rero kugira ngo umuntu yubahe umugabo we, n'umugabo nawe yubaha umugore we, kugira ngo urwo rugo ruzafate. Kandi igikuru cya byose bakamenyana ingeso, bakubahana. Umugore akamenya icyo umugabo akunda cyo kurya, akakimutekera neza gifite isuku, no mu rugo hari isuku, hose hari isuku n'ibyo kurya atetse bifite isuku. Noneho n'umugabo abirya yishimye, kandi umugabo niba ageze mu rugo akamubwira ati karibu, akamunezererwa, akajya kurya bya byo kurya yishimye, kuko yasanze umugore afite umunezero mu maso. Kandi n'ikindi, niba umugore akora bagafatanya, bakubaka urugo rwabo, umwe ati niba nzarihira aba, undi ati nanjye nzarihira aba, bagafatanya. Kuko muri iki gihe bishaka gufatanya mbese, bakumvikana, bagafatanya mbese urugo rwabo. Niba uyavuze ati ndariha inzu, undi ati nanjye ndarihira abana, mbese bagafatanya, bakagira ubwumvikane, bakumvikana mbese. Umugabo we wamubwira iki? Kuko ibyo byose uvuze ku wa mama, umugabo we nk'umukwe wawe cyangwa se umuhungu washingira ari uwawe, wamwifuriza urugo rumeze gute, yakwitwa kugira ngo agire urugo ruzaramba? Umuhungu wanjye cyangwa abakobwa bubatse nakwifuriza gukundana bakagira urukundo mu rugo. Umuhungu wanjye akubaha umugore we, akamenya icyo akunda n'icyo yanga, kandi akamwubaha. Ikintu cya mbere rero nabifuriza jyewe, kugira ngo icyo kintu ukigereho, ni ugusenga. Kuko iyo umaze gusenga ukamenya ko uriya afite impaka zimeze gite, ariko ari umugore ukajya mu masengesho ugasengera umugabo, umugabo Imana iramwemeza, akaba ari umugabo ubyumvise, akumva ijambo ry'Imana akabishyira mu bikorwa. Icyo mbifuriza ni ugusenga, kuko gusenga kumaraho ibintu byose. Gusenga gutuma urugo rwumvikana, gusenga gutuma abana bumvikana mu ngo, ntibabe za mayibobo. Nk'uko bivuze niko bimeze, ingo ziri gusenyuka mu iyi minsi cyane bitewe n'impamvu runaka. Hari uburyo abantu baba bararezwe sosiyete barerewemo, ni ukuvuga ngo muri iki gihe ababyeyi bafite abana bagakwiye kujya babegereza mu matorero, kugira ngo ba bana bakure bafite uburere, basobanukiwe n'umuco nyarwanda, basobanukiwe n'uburyo niba ari abakobwa uburyo bazubaka ingo zabo, niba ari abahungu uburyo bazubaka ingo zabo, bagasobanukirwa n'uko niba ari umukobwa agomba kuba mu rugo, inshingano z'urugo, niba ari umugabo akamenya inshingano z'umugabo mu rugo. Muri make jye numva n'ibyo ari byose nkurikije ibyo Bishop wacu atwigisha, Bishop Charles Rwandamura, afata igihe cyo kwigisha urubyiruko, agafata igihe cyo guhura n'abana bato, agafata igihe cyo guhura n'abagabo bubatse bakiri batoya, agafata n'igihe cyo guhura n'abagabo bakuze, akabigisha ikijyana n'ingo n'uburyo zubakwa, kuko ni umusaza w'inararibonye.
nkibanga ukoresha mu rugo rwawe kugira ngo wumvikane n'umugore wawe n'abana ni nkirihe wenda wasangiza abakuri ibanga na ikoreshwa mu rugo rwanjye ni ringire icya mbere ngomba kumvikana n'umugore wanjye tugahana gahunda y'ikigomba gukorwa ikindi kandi niba ari ukuvuga abana ku ishuri tugaplaninga uburyo abana bazajya ku ishuri bakajya kwiga niba ari cyo kurya ku mushahara tugasezerana amafaranga ngomba gukorera niba wenda ndi umukozi amafaranga nkoreye tugaplaninga gahunda yayo kugira ngo urugo rutere imbere nuko nababwira bakayoboka aba cyane ababyeyi bakuze ikindi bakayoboka abayobozi b'amatorero yabo bakabagira inama ku buryo bazajya bubaka ingo zabo cyane ariko bigahera mu buto bw'abana bakazamukana uwo muco ibyo ntabwo ari byiza ubusinzi busenya urugo gucana inyuma nabyo si byiza bisenya ingo nyinshi nabagira inama yuko bakaguye gufata abagore babo neza n'abagore nabo bakaba bakakwiye gufata abagabo babo neza kuko nizo nshingano baba barasezeranye nitwa Gasore Isabelle nkaba ndi umumama wubatse mfite abana babiri maze imyaka 20 ya mariage Isabella imyaka 20 maze hubatse ntagara imyaka mike cyane ahanga ndashaka kubaza iyo urebye haba mu rusengero ubarizwamo cyangwa se no mu buzima busanzwe hanze y'urusengero ubona igituma ingo zisenyuka muri iminsi n'icyo kibitera ese kutumvikana amakimbirane aterwa n'iki muri societe nyarwanda cyangwa se mu ngo za bamwe namwe mubashakanye impamvu ya mbere natanga ituma ingo nyinshi ziri gusenyuka nuko mu rugo hatabamo kwihanganirana iyo urugo rubonetsemo kwihanganirana urugo rurakomera kandi no guca bugufi ku mpande zombi yabo umugabo cyangwa umugore kuko iyo hatabayemo ubwumvikane mu rugo habamo ibibazo niye nama waha ababyeyi badukurikiranye ababyeyi bari kubyara bari kurerera u Rwanda rw'ejo hazaza nkaba nasabaga abamama babyariye u Rwanda bahekeye u Rwanda kutagira intonganya mu mago yabo abana babireba bakagira uburere bwiza batoza abana babo kandi n'ikibazo cyaba hagati y'umugabo n'umugore ntibakereke abana kuko umwana uko abonye ikibazo mu rugo ni nako nawe bimugiraho efe negatifu yaba mu mashuri yaba mu ngaruka mbi zose muri bagenzi be ibyo bibazo byose biramwafekta ikindi kandi dukwiriye kumenya ko uburere bakura ku ishuri ni bwiza ariko nanone twebwe abamama dufite uruhare rukomeye ku bana tubyara kugira ngo tubahe uburere bakwiriye gukura mu ngo tubatoza kubaha Kristo nk'umwami n'umucunguzi wabo kandi ikindi kugira ngo n'uburere bwo mu ishuri nabwo ni bwiza ariko n'uburere twebwe mu rugo tubaha uburere bw'ifatizo bakwiriye kugenderaho mu buzima bwa buri munsi uburere bwo ku ishuri bushobora gutuma ajya mu kazi agakora ariko iyo nta burere bwa mu rugo bahawe ibi bikibazo mu buzima bwo hejuru amakimbirane y'abashakanye umugore n'umugabo nizihe ngaruka abana bashobora kugirira muri ayo makimbirane cyangwa se muri izo ntonganya ziba mu ngo z'ababyeyi babo ese ejo hazaza abo bana bo baba bameze bate kuko ibyo bibazo byose n'abana tubyara baba bazaba abagabo bazaba bazaba abagore nabo rero iyo batagize urugo rwiza batagize uburere bwiza bituma n'ingo nabo bashatse cyangwa bashatsemo nabo bibabera ibibazo rero ba mama bagenzi banje nabagira inama zo kugira abana bacu inshuti tukabatoza gusenga tukabatoza kuba mu nzu y'Imana kugira ngo nabo ejo bazagire amago meza ashima Imana kandi iyo ubaretse ukabareka bakaba muri filime bakaba kuri WhatsApp bakaba kuri Facebook ibyo byose ni ibintu bibatoza kujya mu ngeso mbi ntabwo nabyita ko ari bibi kuko ni iterambere kandi dukwiriye gukora iby'iterambere ritujyanamo ariko nanone tutabaha uwo mwanya wo kubigumamo cyane tubigisha gusenga no kwegera Imana muri byose bakora